ijambo ry'Imana rimbwira ko Aburahamu amaze kugira imyaka nka 70 ngo yagiye kumva yumva ijwi rimubwira ngo ryamubwiraga amagambo ane ryaramubwiraga ngo va jya siga nza nibutse yuko nuvugana n'Imana muri babiri akaba ari Imana uvuganye nayo uzamenye uburyo ubika ibintu uvuganye n'Imana umenye n'uburyo urabibwira abantu usigaze uruhande rwawe n'Imana rw'uruziranye n'Imana kugira ngo ejo abantu batabisenya cyangwa bakaguca n'intege bikarangira utagiye aho Imana igushaka. Tubaha ikaze mwese abakurikiye Kwizera Yesu TV aho muri hirya no hino mu bihugu bigiye bitandukanye ku migabane igiye itandukanye by'umwihariko abanyarwanda ndetse n'abarundi mubasha kumva uru rurimi turimo dukoresha muri kano kanya rero nk'uko mubimenyereye hano kuri Kwizera Yesu TV tukaba tugeze muri ka kanya keza ko kumva ijambo ry'Imana aho turi kumwe na Pasiteri Mutesi agiye kutugezaho ikimana yamushyize ku mutima. Rero tubahaye ikaze icyo tubasaba kugira ngo mukomeze gukurikirana bimwe mu biganiro ndetse na bumwe mu butumwa bwiza dushyira ahangaha ni ugukora subscribe ikindi niwibagirwa gukora comment utugezaho igitekerezo cyawe cy'uko wakiriye ubutumwa bwiza cyangwa se izindi nsanganyamatsiko wifuza ko twazaganiraho mu gihe kizaza. Nongeye kubasuhuza nshuti bakunzi b'ijambo ry'Imana kandi bakunzi ba Kwizera Yesu TV. Imana y'amahoro ibaho umugisha mwinshi cyane. Ni bisanzwe ni Pasteur Mutesi Marieme ndabakunda cyane umuyobozi w'ikinyamakuru Gira Neza TV. Imana ibaho umugisha. Ndagira ngo rero uyu munsi twumve ijambo ry'Imana abo twari dukumburanye kuri Kwizera Yesu TV. Ndabasuhuje ndabifuriza ibihe byiza bya Noheli n'ubunani tuzasoza uyu mwaka neza. Imana ibaho umugisha mwinshi cyane. Ndagira ngo twumve ijambo ry'Imana. Hari ubutumwa Imana iduhaye, hari ijambo Imana iduhaye, hari icyo Imana ishyize ku mutima ngo nze nsangire nawe. Murabizi kumwigisha agabana n'umwigishwa. Reka rero tubanze dusenge mbere y'uko twumva ijambo ry'Imana. Data mu izina rya Yesu Kristo ndakubashye muri uyu mwanya nguciriye bugufi kugira ngo ijambo ryawe rihabwe icyubahiro. Nciye bugufi kubw'ubutumwa bwawe tugiye kumva binyuze mu ijambo ryawe. Nciye bugufi kubw'uyu musore n'uyu mukobwa n'uyu mugabo n'umugore, musaza n'umukecuru, umwana mutoya, bateze amatwi ijambo ryawe. Iri jambo unyemerere icyo rije gusenya gisenyuke, n'icyo rije kubaka cyubakike, icyo rije gukuraho gikurweho, n'icyo rije gushyiraho kigeho. Iri jambo rigira ibyo risohora kandi rigire ibyo ryinjiza. Iri jambo riduhindure bashya. Iri jambo riturwanire ritwiyereke ridukure mu ngoyi n'ubucakara by'abadayimoni mu izina rya Yesu. Iri jambo rihige kandi rivumbure mu buzima bwacu. Urakoze kuri Data, cyubahiro ni cyawe, ubwami bwawe bukomeze kubakwa muri twebwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana ibaho umugisha mwinshi cyane uyu munsi rero. No umunsi udasanzwe, no umunsi utazagaruka ukundi mu buzima bwawe. Uhereze Imana icyubahiro uvuge ngo ni wo munsi naremewe. Hari igihe iri jambo uzaryumva ari kuwa mbere, wasanga uzaryumva ari kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa kane, kuwa gatanu, kuwa gatandatu, ku cyumweru, nijoro se cyangwa mu gitondo. Igikuru ni uko azaba ari umunsi uzavuge ngo mpawe umunsi w'umugisha, umunsi utazagaruka ukundi mu buzima bwanjye. Buri munsi wose urisa. Imana iguha amahoro n'umugisha. Nkuzaniye ijambo ry'ubuhanuzi. Ijambo ry'ubuhanuzi risoza umwaka kandi ritangira umwaka. Ni ijambo rikubwira ngo humura. 2021 Imana izishakira impamvu. Humura 2021 Imana izishakira impamvu. Hari ibintu Imana igiye kwishakira impamvu kuko wishatse byakubera bibi kandi ntibyakubera byiza. Rimwe na rimwe n'igihe utayibona. Ariko bene Data, iri ni ijambo ry'Imana. Ndumva nuzuye umwuka w'ubuhanuzi cyane wo kuguhanurira binyuze mu ijambo ry'Imana ko Imana igiye kwishakira impamvu. Imana niyiza uburyo irashaka impamvu. Imana niyiza uburyo igiye kubigenza. Ese ni ibiki igiye gushakira impamvu? Reka dusome ijambo ry'Imana. Itangiriro 13 umurongo wa 8. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Aburahamu na Loti baratandukana. Munani yaranditse ngo Aburahamu abwira Loti ati he kuba intonganya kuri jye nawe no kubashumba bacu kuko turi abavandimwe. Mbese igihugu cyose ntikiri imbere yawe,
ndakwinginze tandukana nanjye nuhitamo kujya ibumoso nzajya iburyo cyangwa nuhitamo kujya iburyo nzajya ibumoso Lot arambura amaso abona ikibaya cyo ku ruzi Yorodani cyose yuko kinetse hose hose kinese hose hose Uwiteka atararimbura Isodomu ni Gomora icyo kibaya kugeza Isowari cyari kimeze nka yango by'Uwiteka nk'igihugu cya Egiputa Nuko Loti yihitiramo ikibaya cyose cyo kuri Yorodani ajya iburasirazuba baratandukana Aburahamu atura mu gihugu cy'i Kanani Loti atura mu midugudu yo muri cya kibaya yimura ihema rye agera I Sodomu kandi abasodomo bari babi kandi abanyabyaha bari babi bari abanyabyaha bacumura ku Uwiteka cyane Loti amaze gutandukana na Aburahamu Uwiteka abwira Aburahamu ati ndasubiramo Loti amaze gutandukana na Aburahamu Uwiteka abwira Aburahamu ati ndongera nsubiremo Loti amaze gutandukana na Aburahamu Uwiteka abwira Aburahamu ati rambura amaso urebe uhera aho uri hano ikasikasi n'ikusi n'iburasirazuba n'iburengerazuba igihugu cyose ubonye ni wowe nzagiha n'urubyaro rwawe iteka ryose kandi nzagwiza urubyaro rwawe ruhane n'umukungu guho hasi umuntu yashobora kubara umukungu guho hasi urubyaro rwawe narwo rwazabarika haguru kugende unyure muri iki gihugu mu burebure bwacyo no mu bugari bwacyo kuko ari wowe nzagiha Aburahamu yimura ihema rye aragenda atura ku biti byitwa imyeroni bya Mamure biri Heburoni yubakira y'Uwiteka igicaniro amen Imana ibahe amahoro n'umugisha mwinshi cyane naje kukubwira ngo humura Imana igiye kwishakira impamvu 2021 ni umwaka Imana izishakira impamvu ngubu ubuhanuzi bwawe bwa 2021 ndabizi neza ko hari umuntu Imana irimo ibwira ndabizi neza ko hari umutima turimo tuvugana bene data kugira ngo umenye ikimana ivuganye nawe reka duse n'abasubiza izi nkuru hasi duse wenda n'abavuga izi nkuru ese ubundi Loti ninde Aburahamu ninde Aburahamu murabizi ko ubu yitwa Aburahamu iki giye yitwaga Aburahamu atarahindurirwa izina ubu niwe sekuruza wabizera Aburahamu imivukire ye yari umuhungu wa Tera isetera yababyaye ari batatu yababyaye ari abana batatu abyara Aburahamu abyara Harani anabyara uwitwa Nahori noneho muri abo ngabo abo ngabo ko ari batatu uwitwa Harani niwe wabyaye Loti no kuvuga ngo Aburahamu na Loti umwe ni se wabo wundi Aburahamu ni se wabo wa Loti nizere ko utumvikanye neza igihe kiragera rero Imana ihamagara Aburahamu bitewe naho imwohereza twese Imana igenda iduhamagara bitewe naho itwohereje bitewe n'ikizadukoresha bitewe naho idushaka mbibutse ko Imana idashobora kukubwira ngo jya hangaha idafite umusaruro izabyaza uwo muhamagaro ijambo ry'Imana rimbwira ko Aburahamu amaze kugira imyaka nka 70 ngo yagiye kumva yumva ijwi rimubwira ngo ryamubwiraga amagambo ane ryaramubwiraga ngo va ja siga nza aya magambo kwarane va ja siga nza va mu gihugu kiwanyu usike bene wanyu imirya n'inzu yasu ujye mu gihugu nzakwereka nanjye nzaguha umugisha uyu mugabo yari afite imyaka 70 mw'abantu ntazahanta Imana imujyanye iramubwiye ngo nave kandi nasige ajye mu gihugu Imana izamwiyerekera igihugu kirimo umugisha we igihugu kirimo gakondo ye igihugu kirimo umurage we iranamubwira ngo mbetse nuhagera nzaguha umugisha hari imigisha 7 wenda tuzayivugaho Imana yasezeranyije Aburahamu nayumvira iramubwira ngo nzaguha umugisha uzakwifuriza umugisha nzamuha uzakuvuma nzamuvuma urumva yari umuntu uri untouchable umuntu utagomba gukorwaho kuko yari afite ubudahangarwa bw'Imana afite n'iby'Imana yavuganye nawe Aburahamu aricara aratekereza arangije yumvira Imana ndagira mbabwire ko kumvira Imana bimeze nk'ibisazi mbwira uyu mugabo w'imyaka 70
ufite umugore agiye kubwira tuwiteka aravuze ngo tugende tujye hese tujye bigiye kugenda gute mwibutse yuko nuvugana n'Imana muri babiri akaba ari Imana uvuganye nayo uzamenye uburyo ubika ibintu uvuganye n'Imana umenye n'uburyo urabibwira abantu usigaze uruhande rwawe n'Imana rw'uruziranye n'Imana kugira ngo ejo abantu batabisenya cyangwa bakagucana intege bikarangira utagiye aho Imana igushaka ijambo ry'Imana rirambwira ngo Aburahamu arahaguruka ngo ahaguruke uwitwa Loti amuhaguruka iruhande ahantu nuko tujye turenganya Aburahamu nawe nta kundi wabigenza Aburahamu yari se wabo wa Loti Loti sekuru yari yapfuye mbibutse ko Tera yari yapfuye Tera nawe yari amaze gupfa ikindi ise wa Loti yari yapfuye ise wabo yarebaga na Aburahamu aramureba aravuga ati nagenda turajyana Aburahamu ngo aramutwara ariko ngira ngo Imana imuhamagara ntabwo yari mubwenge ajye kwikorera umuryango wose Loti ngo baragendana baragendana ntari bwirukana umwana berese wabo ntafite uko ari bubivuge Loti yamenye ko agiye kugenda arangije aramwomeka baragenda nimurebe uru rugendo bagenze nta na rimwe Imana yongeye kuvugisha Aburahamu nta na rimwe Imana yongeye kumuha amasezerano kubera ko yari imukeneye nkawe ifite ibyo ishaka kumubwira ndetse uyu Loti mbibutse ko nawe yari afite ahe agomba kuba kandi hari n'igihe yaje kugira ibibazo ngo Aburahamu aramurengera ariko yamushakaga nkawe ntabwo yamushakanaga na Loti Aburahamu rero ngo asiga byose ibyo yagombaga gusiga ariko Loti we ntiyasigara baragendana ndi ku ijambo rivuga ngo humura Imana igiye kwishakira impamvu ntago ari ibyawe Imana igiye kwikorera agashya yishakira impamvu bagendana ndabibutsa yuko Loti ntago yigeze yubaha Aburahamu muri uru rugendo ntago yamwubashye Aburahamu yakomeje kurugiramo n'ibibazo bikomeye cyane kimwe mu bimenyetso bizakwereka ko uri kumwe n'umuntu Imana itavuze ngo abe ku buzima bwawe yaba umukozi wo mu rugo yaba umukorana ku kazi wo haya akazi yaba ntabwo nzi ahuri nabo muri kumwe ariko uyu munsi bige kubigenzura Aburahamu ntiyongeye kumva ijwi ry'Imana arimuha amasezerano ngo rimubwire ngo wowe na Loti nzabagirira neza ntushobora kumva amasezerano hagati yawe na Loti Imana ivuga ngo nzabagirira neza kandi itagushakana na Loti nakina Imana yigeze musezeranya bakomeje urugendo baragenda Aburahamu araremererwa ariko nubwo aremererwa uyu mwana mubereye se wabo nta kindi kintu ari bukore ariko ndagira ngo nkubwire birashoboka ko ntacyo ufite wakora ariko Imana igiye kwishakira impamvu hari ukuntu umuntu ahaguruka ari ibintu byaduhagurutse iruhande biratwomeka ujya mu kazi birakomeka ujya gushaka birakomeka ujya mu mahirwe birakomeka uyu munsi muri kuyasangira muricaranye nta mahoro biguhaye nta cyubahiro nta mugisha ntacyo reka nkubwire si byawe gushaka impamvu dore Uwiteka avuganye nawe ngo agiye kugushakira impamvu uruhuke mu mutima nta muntu uzarya ibyo Imana yagugeneye kuzarya nkoze kubikuriraho kandi ari wowe Imana ibishakaho afite ibyo Imana yamugeneye afite ukundi kunaza abaha Imana yamugeneye ariko rimwe na rimwe ko tutamenya ngo twahagurukanye n'abandi ni ibiki bituri iruhande nibande bari kutugendera nibande batubujije umugisha nibande batumye ubuzima bwacu reka mbabwire ushobora kuvuga uti wenda nta muntu watuma Imana itama umugisha ariko reka nkubwire umuntu yatuma utakira umugisha ntabwo umuntu yabuze Imana kuguha umugisha ariko umuntu yatuma utakira umugisha kubera ko Imana rimwe na rimwe Imana ikorana n'umutima unyuzwe kandi wishimye ariko igihe cyose uzabaho urira ukabaho wijujutwa aho ufite agahinda ukabaho wicuza hari ibintu utazakira biturutse mu biganza by'Imana kuko ntacyo wabikoza usibye kubikubita hasi bikameneka Imana irashaka guhanagura umutima wawe igahanagura ubuzima bwawe ikabuvanamo abantu batari bo yarangiza ikaguhereza ibyo yakuremeye ijambo ry'Imana rimbwiye ngo iki barakomeje baragenda baragenda ariko Aburahamu agenda afite ikibazo Imana ntiri kuvugana nawe kandi yaramubwiye ngo ujye mu gihugu nzakwereka iranamubwira ngo nzaguha umugisha murabyumva neza ijambo ry'Imana rirambwira ngo haje kuba ikibazo abashumba barashwana bashwanye Aburahamu abiheraho ndagira ngo umubwire ngo nabwo ari wowe ntabwo ari wowe nta nibwo ari wowe kwishakira impamvu hari ikintu kigiye kuba
kigahita kigaragara ko ari kimenyetso kikabikizibiti neza kikabikimenyetso kigutandukanya n'umuntu utari we uri ku buzima bwawe umva mubwire umuntu utari we akujyana hatariho akaguhuza n'abataribo mukarya bitari byo mukarara hatariho mugatura hatariho ukiringira amasezerano atariho ugasenga amasengesho atariho ukaba mu buzima butari bwo umuntu utari we Imana irashaka kugutandukanya n'abantu batari bo ku buzima bwawe umuntu wese udashyigikiye iyerekwa ryawe umuntu wese ashobora guteringa mu mitugu ngo mugere imbere umuntu wese utashyigikira kugira muri destiny yawe umuntu wese w'urucantege ubereye kukumara imbaraga kuguca intege gutuma udatera imbere gutuma ntacyo ugeraho ndagutangariza ko 2021 haleluya Imana imuvanye ku buzima bwawe 2021 ni umwaka udasanzwe Imana iragushaka nkawe ngo muvugane nkawe mupange ibintu nkawe Imana igiye gukura abantu batari bo mu bitekerezo byawe mu kazi kawe mu nyungu zawe mu buzima bwawe mu maraso yawe kubera ko hari ahantu Imana ikujyana hari uburyo Imana igushaka ibintu byose byagiye bikwiyomekaho nkuhaye itangazo ku Uwiteka agiye kubishakira impamvu bikava ku buzima bwawe utavuze bikava ku buzima bwawe bitaguturutseho bikava ku buzima bwa Imana igiye kubiha inkoni byikubite Imana igiye kubiha ubushobozi byirangirize ku buzima bwawe Hallelujah, hallelujah. Bene data tubayeho tuvunitse. Tujya tuvunika ukavunwa n'abantu bari ku buzima bwawe wari uzi ngo ugiye kugirira neza. Aburahamu yavunwe na roho tukuntu kandi yari yamuzanye agira ngo nawe bagendane basangire agira ngo amugirire neza ariko icyubahiro kirabura. Aburahamu atumutwe abashumba bararwana ariko umunsi habonekaga impamvu y'abashumba. Aburahamu niyo yahereyeho. Hari impamvu Imana igiye gutanga. Hari impamvu Imana igiye kwishakira ukayiheraho ugatandukana n'umuntu wese utari we ku buzima bwawe ugatandukana n'umuntu wese Imana itazaniye ubuzima bwawe hari impamvu Imana igiye guhiguterekeraho iteze impamvu runaka utandukane n'uyu muntu umva nkubwire urababaye uraremerewe urarurira utura umusego agahinda ujya ku kazi wivugisha wirirwa mu rugo wivugisha ibyo urimo byose urivugisha urarana agahinda ukabyukana agahinda kandi uyu muntu ari ku buzima bwawe uyu muntu mwanambarana mwanasangira uyu muntu wamurihira amashuri birashoboka ko abona muhemba ku kwezi uyu muntu ntacyo udakora ngo abeho ariko nindashima nuwo kukunaniza nuwo gukubita hasi ibitekerezo byawe ntiyakuvuga neza mu bandi kandi ari ku buzima bwawe ndagira ngo nkubwire ngo uyu muntu yahagurutse akwiyomekaho shitani ashaka kumukoresha kugira ngo utagere ahantu Imana igushaka ariko ake kashobotse 2021 ni umwaka Imana igutandukanyije n'umuntu wese utari we nitaye ku minsi amaze ku buzima bwawe nitaye ku byo wamwubatseho nitaye ku bantu bazavuga ngo iki nitaye ku Imana ivuganye nawe ibyo Imana ivuze irabisohoza witegura Imana igiye kwishakira impamvu impamvu yabaye abashumba batonganye batukanye bibaye birebire Aburahamu ngo yegera Loti ijambo rirambwiye ngo Aburahamu na Loti baratandukana umwana na se baratandukana yaramubereye se wabo reka nkubwire nta santime Imana izakira ku kintu cyose cyometse ubuzima bwawe nta zihari aho Imana igushaka niho ikujyanye ititaye niho ikujyanye ngo baratandukana Aburahamu ngo aramwegera aramubwira ati he kubaho intonganya kuri jye nawe no kubashumba bacu kuko turi abavandimwe urumva kugera ubwo umubyeyi afata umwana akamwita umuvandimwe abahanga mu by'ijambo ry'Imana bya teoloji banavuga yuko harimo ikintu cy'icyubahiro cyavuyemo kuko yari kumubwira ati kuko uri umwana wanjye ariko ngo haje ubuvandimwe mbese basigaye bameze nk'abantu bareshya bari ku kigero cyo kuba bavukana nta bintu bivuga ngo umwana ngo papa oya hari ikintu kimeze nko kubahuka aramubwira ati he kubaha intonganya kuri jye nawe no kubashumba bacu kuko turi abavandimwe he kubaha intonganya urumva impamvu yari yabonetse ayiheraho he kubaha intonganya he kubaho kukundaza ijoro he kubaho gutuma ntishima he kubaho gutuma ntakora akazi he kubaho gutuma ntarera abana banjye he kubaho gutuma ntakorera igihugu cyanjye he kubaho gutuma ntakorera itorero he kubaho gutuma ntakorera umuryango he kubaho gutuma ntajya ku kazi ngo ndebe ikizatunga abana he kubaho gutuma nashaka ko umuryango wanjye uzabaho ejo hazaza
akaza oya oya ibyo bintu bye kubaho agira impamvu ashingiraho kandi zitamuturutseho imana haleluya ndakumva cyane mana imana igiye kugushakira impamvu uzashingiraho zitaguturutseho kugira ngo uyuroti uyu muntu mugiye gutandukana muzatandukana nta rubanza na ruki ufite ni imana igiye kwishakira impamvu aramubwira ati he kubaho umva he kubaho kurarunuka he kubaho kutumunyandikira amagambo mabi yo kuntuka he kubaho kuntesha agaciro he kubaho kubaho tutavugana tumeze nk'abahigana he kubaho kugambanirana he kubaho gusebanya he kubaho kutubahana he kubaho kuko turi abavandimwe nejo tuzakomeza tukabaho ndakwinginze tandukana nanjye iyo ahita separation spirituelle gutandukana kwera Imana igiye gukora ikintu kitwa gutandukana kwera ku buzima bwawe ntago ndi kuvuga gutandukana kumwe kwa shitani n'abadayimoni ndavuga gutandukana kwera aramubwira ngo ndakwinginze tandukana nanjye ro dutandukane kwari umwana wanjye ndi se wanyu ariko aka kanya nta by'ubwana ndabona tureshya ndabona dutukana ntakuntu abashumba b'umwana batukana n'abashumba banjye ro dutandukane he kubaho he kubaho intonganya kuri jye na he kubaho ibi bintu bye kubaho ntago mbyifuza ntago ariko mbyifuza ntago nifuza ko jye nawe twabaho nk'abahigana nk'abatukana turi abavandimwe turi amarasamwe ndakwinginze tandukana nanjye bene data iteka ryose gutandukana ntago ari ikintu kiba cyoroshye niyo watandukana n'umukozi wagukoreraga ntago ari ikintu kiba cyoroshye desiziyo iyo ariyo yose ivuga gutandukana ntago yoroshye kuba umuntu n'undi batandukana ntago ari ikintu cyoroshye ariko ikintu cyose cyatuma ubura ubugingo ubura ingorano z'ibyo wakoreye ubura Kanani ubura aho Imana ikujyanye iki ni igihe Uwiteka gitandukanije na he kubaho intonganya he kubaho guhigana he kubaho gutukana he kubaho gusebanya he kubaho kuremerana kuri jye na tandukana nanjye nta kibazo mfite igihugu cyose kiri imbere yawe nuca iburyo nzaca ibumoso nuhitamo guca ibumoso njye nzaca iburyo ariko dutandukana nishaka ngende nta kintu na kimwe njyanye mu byo twaruhiye cyangwa nishaka ngende amara amasa nta kibazo ariko ndajyana amahoro birahagije nta kibazo ariko dutandukane ari ndi kumwe nawe mbikunze nemera kugendana nawe isuku ntari mbikunze nemera ko dufatanye urugendo suko ntari mbikunze nta nubwo nari nkwanzura amaraso yanjye ariko ibintu biri kutuba hagati ndabona bishobora gutuma ntabona ibyo Imana yansezeranije mpaguruka hari ibyo Imana yari yavuganye nanjye none ndakwinginze roti agerageza kumwinginga ntago yamututse ntago yigeze ashyira hejuru ngo yiyemere avuga ati ninjye Imana yavuganye nanjye n'ubundi ninjye ugutunze oya yaramwinginze amucira bugufi aramubwira ati ndakwinginze tandukana nanjye ndabikwingingiye bene data rimwe na rimwe hari igihe umuntu ajya buri icyo yakora kugira ngo abantu babi bave ku buzima bwe kugira ngo abantu batari bo bave ku buzima bwe ariko ndimo ndumva ari no pastas for any dry tonika ya side konte fare bay hari ibintu Imana igiye kugutandukanya nabyo majoro wararaga ari igihe utazongera kuyararurira agahinda wari ufite Imana igiye kukakumara Imana igiye kwishakira impamvu humura kubona umubyeyi atandukana n'umwana we nicyo kintu mba numva kinteye agahinda baratandukana rota ananezerewe cyane ntiyanamubwira ati mbabarira ntiyanamubwira ati dukomeze tubane ikizakwereka abantu batari bo nta mbabazi yagusaba ntiyakubwira ati nari nkunze kugumana nawe ahubwo abafite ibintu byamuzanye ku buzima bwawe nko kukubuza iterambere nko kukubuza ibyishimo afite ibyo aje kwiba kubangamira imvugo y'Imana iri ku buzima bwawe
Ruti ntigeze avuga ati mubyeyi nkunze kugumana nawe oya ahubwo yahise areba aravuga ati ya mbonye ikibaya kinetse ngiye kubaho neza ngo ahitamo ahantu hanetse heze cyane hari ibintu byiza cyane reka nkubwire mana ni gutandukanya n'umuntu ntuzavuge ngo nsize amafaranga ngo nsize ibintu ibi n'ibi kuko amahoro arahenze kuruta ibintu byose mugisha ntabwo uba ahantu ahubwo uba mu muntu mugisha wawe muri kumwe humura ijambo ry'Imana rirambwira ngo baratandukana hayi baratandukana mubyeyi n'umwana baratandukana shaba baratandukana rota aranezerwa aravuga ati mbonye ikibaya kinetse mana we mana idufashe ndabizi neza ko hari umutima ndimo mvugana nawo hari umuntu turimo tuvugana haragenda aravuga tumva mbonye Sodomu ni Gomora ngo Imana yari itaraharimbura hari heza hameze neza aragenda ngo ajyayo Abrahamu ngo atere intambwe ajya ahantu hatari ikintu na kimwe aravuga atari ko ntacyo nubwo nta muntu naba mpazi nubwo nta mutungo mpagira nubwo nta nzu mpafite nubwo nta mwene wacu uriyo ariko reka ngende ntandukane nawe bene data mugisha ntuba ahantu uri mu muntu kubera ko umugisha wa Aburahamu bagendanaga ijambo ry'Imana rirambwira ngo Aburahamu akihagera reka dusome twumve ukuntu ijambo ryavuze ngo Loti amaze gutandukana na Aburahamu bakimara gutandukana kimara kumuvira ku buzima Uwiteka abwira Aburahamu ati rambura amaso urebe uhera aho uri hano ikasikasi ni kusi rambura ndabizi neza waranyumva biraguruka ariko mukimara gutandukana humura umugisha wawe ndacyawugufitiye nubwo uri ahantu hateze hatanetse ariko ngiye kuwaguhera umugisha Imana ngihita imbwira ngo narambura amaso Imana yongera kuvugana nawe hirya yo ku Imana igiye kugutandukanya n'abantu batari bo intumwa za Satani zaje ku buzima bwawe ukazibeke uko ari intumwa z'Imana hirya y'ibintu wihuje nabyo atari Imana iguhuje nabyo ikimara kugutandukanya nabyo izongera ivugane nawe izongera iguhumura izaguha gakondo izaguha umugisha uzaba umuntu ukomeye kandi Imana izagendana nawe haleluya iyo dusomye gice cya 14 aranditse ngo Loti afatwa miri Aburahamu aramurengera ndagira ngo nkubwire ngo ahandi Imana ikujyanye ntibizatuma udafasha Loti hari ibibazo bizaba kuri Loti ariko uzamurengere Loti ntuzabure kumwishyurira inzu yo kubamo Loti ntuzabure kumugaburira Loti ntuzabure kumuha amafaranga uyafite Loti ntuzabure kumugirira neza ufite icyo wamukorera ntabwo ugiye ku ngoma yo kwihorera ntuzibuke ko yagututse ntuzibuke ko yakugiriye nabi ahubwo ko imbabazi z'Imana zagusanganye na Loti zikagutandukanya nawe Imana ikajya kuguha umurage wawe ndagutangariza ko Loti uyu nguyu uzamugirira neza uyu muntu utari uzamugirira neza uyu muntu wagukomerekeje uzamugirira neza ibi niba tutabyumva kimwe ntutekereze ko iyi ntebe Imana yayikwicazaho ntutekereze ko uyu mugisha Imana yawuguha ntutekereze ko iri jambo ngo rambura amaso Imana yari kubwira ariko niba wumva uzagera ku rwego ufasha Loti ukamurengera yafashwe mpiri n'uburwayi yafashwe mpiri n'ubukene yafashwe mpiri n'amadeni yafashwe mpiri n'akaga ukarengera Loti niba mvuza murengera akirira ijambo ni ryawe iryo jambo Imana iguhaye muri 2021 ngo ubu buhanuzi bwawe bukomeye Imana igiye kwishakira impamvu ntuzongere gutongana ntuzongere kwirwanirira ntuzongere guhamagara abantu ntuzongere kwijujuta data kubwiye ko agiye kwishakira impamvu iyo mpamvu niyo uzaheraho iyo mpamvu niyo aba intandaro yo kugutandukanya n'abantu batari bo reka nsenga Imana ndabizi hari uw'Imana ibwiye nanjye irambwiye twese iratubwiranye ndakumenyesha ku Uwiteka agiye gukora ikintu utakora iki n'amashuri atakora iki n'imiryango itakora iki n'amafaranga atakora ikintu iki n'abakomeye batagukorera Imana igiye kukigukorera wakire kuruhurwa n'Imana muri uyu mwaka tugiye gutangira wakire kuzabona imbaraga z'Imana ndetse na mbere y'uko utangira
gutangira urabona ibimenyetso by'ikimana ivuganye nawe ndabamenyesha ko Imana ivuze ijambo iriherekeza ikarikurikira iri jambo Imana iriri inyuma izaryisohoreza si wowe kurisohoza iri jambo Imana igiye kuriherekeza kandi izaryisohoreza ubireba n'amaso yawe ndashimira Imana ko ivuganye nawe ndashimira Imana ko ugiye kuyirebesha amaso humura wararize bihagije ugera naho wiheba niwigirire nabi niwutekereze kwiyahura ntutekereze guhunga igihugu ntutekereze guta umuryango ntutekereze guta itorero ntutekereze guta akazi ntutekereze guta abana ntutekereze guta abavandimwe ntubitekereze Mana igiye kwishakira impamvu igutandukanye n'umuntu wese utariwe ku buzima bwawe byakubayeho ntibizongera ibyabaye ntibizasubira kuko Imana igiye kwishakira impamvu niba uvuganye n'Imana ndagira ngo dusengane muri uyu mwanya kuri uyu mwanya w'ubuhanuzi dusengane Imana Data mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye kandi turaguhimbaje tuguhimbarije kunesha mbabazi n'umurava n'urukundo udahwema kutugirira uvuganye natwe turabyumvishe duciye bugufi mwami Imana ndasengana n'uyu muntu wari washatse uburyo yakwikiza roti uyu muntu waragambire kumugirira nabi uyu muntu waragambire kwirwanirira aka kanya umubabarire weze ubugingo bwe Mana ndakwingize ngo ubabarire uyu muntu wari wacitse intege uyu muntu wumvaga agiye guca ahantu utamucira inzira witeka wishakira impamvu impamvu yawe nta ujya yirwa impamvu yawe nta ujya yivugaho nabi impamvu yawe nta muntu n'umwe ujya abona idakwiriye ishakira impamvu uri data ishakira impamvu turuhuke ishakira impamvu tubona amahoro ishakira impamvu tube neza ishakira impamvu uyu mukobwa asinzire ishakira impamvu uyu musore aryame ishakira impamvu uyu mugore aruhuke ishakira impamvu uyu mugabo abone uko akora akazi ke neza ishakira impamvu uyu musaza n'umukecuru basoza ubuzima bwabo neza ishakira impamvu uyu mwana neza adakuranye ibikomere ishakira impamvu data turagushimiye ko wishakiye impamvu tugiye kubona impamvu yawe itazakumirwa n'ukomeye itazakumirwa n'ubonetse uwo ari we wese uzayitambika imbere izamurangiza Imana dushimiye impamvu yawe urakoze kubwiye impamvu yawe urakoze icyubahiro n'icyawe duce bugufi ngo iri jambo rihabwe icyubahiro mwami Imana turakubashye kubw'ubutumwa bwiza udutumyeho utubabare ko twashatse kwishakira impamvu ariko gushimiye ko ugiye kudushakira impamvu urakoze icyubahiro n'icyawe urakoze mubyeyi wacu mwiza komeza kuduha ubwenge komeza kuduha imitekerereze imurikiwe komeza kuduha icyubahiro kikuvuyeho komeza kutugirira neza muri byose urakoze kukuri data urakoze kukuri umwami ufasha umuntu wese ureba ino cano ufasha umuntu wese ukurikiye inyigisho umugirire neza ijambo ryawe rimbwira ko ijambo ryawe ridashobora gusubirayo ridakoze icyo waritumye iri jambo ntirisubi rero ridakoze icyo waritumye kuri uyu musore ntabwo ryasubira ridakoze icyo waritumye kuri uyu mukobwa iri jambo mwami mu busabe bwanjye ntirisubira ridakoze icyo waritumye kuri uyu mugore uyu mubyeyi ntirisubira ridakoze icyo waritumye kuri uyu mugabo iri jambo ntirisubireyo mu busabe bwanjye ridakoze icyo waritumye kuri uyu musaza n'uyu mukecuru kuri uyu mwana mutoya urakoze ko tugiye kubona urwana ukanesha urakoze ko tugiye kubona uturengera cyubahiro n'icyawe byose tubisabye tubyizeye tubyingingira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen Mana ibahe amahoro n'umugisha mwinshi cyane ni pasteur Mutesi Marie nk'uko bisanzwe birashoboka ko wenda washaka ko dusengana cyangwa se wenda ushaka kungisha indi nama hari ibintu nyine umuntu abatavuze byose kandi nayo hari ibyo utavugira kuri comment nimero yanjye ni 0788 31 86 88 mfite TV channel yitwa Giraneza TV aho ntangira ijambo ry'Imana ndetse n'ibindi biganiro karibu cyane Imana ibahe amahoro n'umugisha ndashimira umuyobozi wa Kwizera Yesu TV wangiriye icyizere kugira ngo mbashe kugabura ibyo kurya ari byo jambo ry'Imana Imana imuhe umugisha n'umuryango we aherereye Imana ikomeze kubagirira neza mu izina rya Yesu Kristo amen